uzazuzaze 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 uzasanga nkutegereje mwari nasengeye. Hello my people, this is Kem Hassan Yuba. I'm gonna show how the most rapper in Rwanda called Mr. What? Mr. Wastende wa Keji into the Nyamirambo city, Nyamirambo Car-free zone. Okay, ndabizi neza ko munkunda kandi mwari munkumbuye ndabakunda nanjye murankunda. Ndagira ngo uyu munsi none mbagezeho icyamamare kiri kubice bigacika mu ibanga abantu benshi batazi cyo nivumburiye. Mvugira ngo icyamamare nivumburiye, icyamamare nivumburiye hano Nyamirambo bakita Wastende wa Keji. Stand wa Keji, ngwino mu byiciro byawe ubanze wiyereka abanyarwanda ndetse nta kibazo. Uyu mwanya ni wawe. Mbo nkuko muri kumubona n'umusore wipampye n'ibyango rwose kuva hasi kugeza hejuru. Iyo nkimara kuvuga ngo ni kibanza abanyarwanda bahita babyumva. Abanyarwanda barabyumva ko ari kibanza barabo bari kubyumva kundusha. Umeze ute se? Ikoro fresh. Ni cool fresh. Ni gake. Uyu munsi rero abantu bagukunda ndetse bagukurikirana kuri TV zitandukanye, abakurebye kuri RTV, kuri RBA, abakurebye kuri TV zitandukanye by'umwihariko Rap TV. Uyu munsi biteguye kongera kureba no kukwakira kuguha ikaze. Uyu munsi wowe ubazaniye iki? Bazaniye pull up this one new song wa hit. Yabitingwe mu mujyi ya. Abana ingwe mu mujyi indirimbo inteye amatsiko ingwe mu mujyi. Mbo sasa rero ureba ko iminsi yarice hari myinshi, abakunzi ba Ram TV cyangwa se n'abakunzi bagukurikira baciye kuri Ram TV batakubona. Ndagira ngo utangire n'ubundi ubibwira nka kwa kundi fresh nyine umanuke muri byose, fresh nyine bongere bagukurikire byumvemo ko umustar wabo yagarutse. Yo let's go. Ndacyitwaje impampa ndacyagenderera ngo ntebe kwimampa yanjye hari aho nzayikesa burya ngo nubwo baducinekeye batubwira ko nawe tuzakana ndabisi ko namana ikimurika ari keshi gusa Uwiteka yagukerereje ni uzika zaguhitikiye nago nyine yabo ngabo muza mubwira yuko ngo niba nabiciri ngo nago uzasamuka Uwiteka wamaye notara ni uziko nzaryatsa ndacyareba itano ryanye ko naryakwaka ndareba urumuri hirya cyane nubwo ndabisi ko nzarukoraho ndabisi kuri kuncinege ariko ndabisi aho navuye ndahazi hasoringa warisigo my people. Hano ho nanjye urandashe ntago rasha abafana gusa ntago rasha umwanzi nanjye hano urandashe reka nicare. Ibi ntago byumvikana ngo uracyategereje itara. Ndacyategereje itara kandi urumuri rwanye ndimo kurureba ko ngomba kurukoraho kandi Uwiteka igihe azavuga ati ukoraho kandi ko nta muntu uzongera kunsubiza inyuma warisigo. Yandi magambo abo bose baguca intege nabiteguye kuza guhangana nawe ntago birimo. Je ntago mbirimo. Ndi person wa stand wa Keji kandi nge nzaza ukwanjye. Ni yano mwizava ahakennye ariko ikaza ifite ubutumwa buremereye. Kandi noneho nitujya kureba. Nitujya kureba noneho hari ijambo Tough Gang cyase warukure Tough Gang J Paul respect peace yaravuze ngo mu biro by'ibanga tutwarayishuriwe. Mubona dusangira susa na susa katwitiranya ariko muzamenya cyagiye nyine to wa mbo Wastende wa Keji. Reka nkubaze ikibazo kimwe unteye amatsiko kimara kwintroducinga gutyo ikiganiro ndi kumva kitari burangirira hano birarangira urangira no muri studio ndebe studio ukoreramo ngo ni ariko se mu yandi magambo hano turi gukurikirwa n'abakobwa abahungu abasaza abakecuru ingeri zose zikurikirana Ram TV. Ubu kuri uyu munsi ndifuza kukubaza imyaka yo kugira ngo numve niba koko abana bajya banyandikira message batuwo muhungu turamusabwa nimba niba bakoreye amaso cyangwa ubu ngubu ufite imyaka inga wavutse ryari by'umwihariko numara kutubwira amazina yawe n'imyaka winjire mu rugendo rwawe kugira ngo wisange uri umuhanzi kano kanya. Let's go. Urebye nyine ngiye mfite imyaka 23 y'amavuko. Imyaka 3 y'amavuko
ndacyari umupeti uracyari igipeti cyane cyane uko natayemo yahoze ndacyari urupeti cyane ariko urusha imyaka 7 ariko ndakuze mu mutwe nanone ugiye kureba nyine mu mutwe ibyinshi ibipakiyemo ni byinshi ugiye kureba urugendo rwa muzika cyangwa se urugendo rwo kuvuga ko nangiye kumva injyana ya hip hop cyangwa se kumva ko ndi umuhanzi ni uguhera 2013 ndabyibuka njya muri sto yewe nabaguhaga beat y'ibirozi yo biti ibirozi muri 2013 yewe nyine yo beat bikaba ngombwa ko nyine uyicarira kandi utanayizi rero iyo beat nizo bahamaga ngiye ku ishuri ndabyibuka uri umujene ariko izo beat nizo bahamaga stereo zikankoma none sasa rero karame ndagira ngo tukiri ku rugendo rw'umuziki yego cyangwa se muri kugira ngo ugere muri kariya yawe y'umuziki kugira ngo wisange uri hano nonaha uracyari kumbwira uti muri 2013 nibwo watangiye kwinjira muri studio ese ni ibiki byakubera nka consequence cyangwa se nk'imbogamizi kuri wowe ni iki cyakumotivatinze kugira ngo size ngizi ubu gikomeje njye navuga ati kuri njyewe hari abantu bamva ngo gukunda hip hop cyangwa se gukunda kuririmba njye ndaririmba nka na rap ariko hybrid muri make hybrid no ntitujya kureba njyewe umuziki natangiye kumva nakumva Medi cyase nka sheshuro meza ariko nkatazo biva naho bigana none ikirenzo nangira kumva ubita J Paul ndamwibuka yarimbaga n'indimbo bita J4D man nyine tu nibutse ibintu nanjye arakantu yane kubitagamo ngo njanibuka kera munsi y'igiti cy'ipera ngo nibaza ibyo mbona niba ari byo ngo cyangwa se niba ndota come on nkabona bamwe bagenda abandi nkabona baraza ubu sinyibaza impamvu bagenda ubu twese byarakaze na kabisa nyine tu kuri kwimanda cyayibuka bishoboka nshingiye uburyo wandika imirongo ndahamwe nashidikanya ko ushobora kumureperi wa kangahe njye bwanjye uburyo ngenzaza njye bwanjye ndizira ko igihe bazafunguka amaso ndizira ko ntago bafunguka amaso nase njye mvuga ati ngo ntago nyine babibona ntago bafunguka amaso njye kuri njyewe ibyo nandika birivuga basi njye ndashimira disha n'abanyamakuru bagenda batanga introduction bavuga ati uyu mwana mu mukorere icyo bita definition ni ujya kumva nk'indirimbo yenda uzayumva hazaza nibwo uzayumva iyo ndirimbo iravuga ngo ndabyibuka muri story yanjye nta cyizere mfite cy'ejo hazaza mayindi yari hasi ndabyibuka ko twanyuraga hose bavuga ati ibi n'ibiki binyuzeho ati niba abahungu b'inzara sinakubaka icyizere cyangwa se nkubwire ko ari njyewe bushobozi wa byose icyo nkubwiye shyiramo imbaraga ukore ibikuvuna nibyo ubwawe bizaguha agashahara gatubutse shyiramo imbaraga n'ukuri nyagasana arakureba ese ninde koko iyo ndirimbo yumvishe abantu benshi niyanjye niyandikiye icyo gihe ndimo wa gatatu secondary indirimbo kirimo ubutumwa we yandikanye nande ndayibuka iyo ngoma ifite true story person ifite true story person ya true story ni true story ntago ari nka bya bindi by'indirimbo za ndirimbo zo gukunda cyangwa se z'ibishego no kuvuga ngo hari abantu size ngizi bagukurikirana barahari benshi iyo ugiye no kuri iyo ndirimbo gizira ko iyo channel nasa nkaho nayibagiye ariko muri comment zimaje kugira ngo muri 300 bibaze ko nkatigize nyapu cyase nyine sharing yego reka wenda ntaguciye mu ijambo ndagira ngo nkubaze hari indirimbo waba ufite wakoreye muri studio ziri hanze ku buryo umuntu yavuga ati wasitende wa keji namukura hehe kugira ngo mbashe kuba nakurikirana ibihangano bye kandi nenjoying imiziki hari izo ufite nizi hariyo bita nzagafata hariyo bita ku isoko hariyo bita inkovu hariyo bita ipfa hariyo bita ku isoko hariyo bita injereri turi kumwe n'abajeni ba Jap Boys bivuze ngo ufite indirimbo nyinshi cyane nje bivuze ngo nje twatigize nangize ku rwego kuvuga ko na papa cyangwa nyine duciringa akambwira ati ewana nje bitewe n'umuvuduko uri kubona ndi uri papa cyangwa mugaciringa papa cyangwa nje rambwiye ati weho ndabyibuka twarahuje one day namukubitiye nawe ati se bimeze bite gutya na gutya arambwije one day wamukubitiye aravuga ati uyu mwana arimo fresh cyangwa narabise twarahuje tujya no kubikuza ibiceri arambwira ati rero peti wanjye uyu muziki ntago ari ngombwa ngo ubukire pe ufite impano ariko niyo waba uri kurasa nka Michael Jackson cyangwa se uri kurasa nka Eminem cyangwa se fashion wanjye Tupac Shakur ku isi ndabizi ko na manzi shaka ibiceri
manda ushaka cyangwa ndabyuka gihe nta cyangwa nagiraga kigene kiva ku ishuri no kuba nakishyura inzara ibisazi ndi gutaha mu rugo ndabyibuka ariko ndabyuka ko yambwiye ngo mfite impano kandi ahazaza nahawe nudacika intege. Ni ibintu navuga ko bidasanzwe kuba wenda waba waracirinze na papa cyangwa mbere sinzi n'ubu niba mugiciringa we wenda akaba ari kuri level yisumbuye ko yabaho gato birumva ntago ari ibintu bisanzwe ariko bishobora no kuba bisanzwe bitewe n'uburyo mwakuze generation nayo irakonta sibyo ukuvuga ngo rero hari ikintu ndi gushaka kindi kukubaza urumva urubyiruko bari kwirukanyira mu muziki abenshi bakajyamo babizi n'abatabizi bakanga kujya mu bindi bintu runaka bitewe nuko umuziki bawukunda kuko babona ko hari abo wagiriye umumaro. Ese wavuga ko kuri uyu munsi wa none umuziki nawe waba uri muri bimwe bitumye ubaho? Umuziki ngiye ninkubwira ngo nta mukobwa nabona ngiye nshimisha nk'umuziki ntago wabyumva. Ninkubwira ngo nta nshuti nabona nk'umuziki basi mbabara ubyumve cyangwa se utanabyumva. Sinzi ko abaraperi bayabango ni discipline ariko ngiye ndi discipline. Ngira discipline bishoboka. Nta muntu ugira discipline ubimenya. Ubwo uzi ko uri indiscipline, uri very mbega uri kuri cya kigero cyo hejuru kirenze n'icyo abantu bagutekereza cyawe wifataho. Ufite discipline. Ngiye discipline yanjye navuga ati wenda ni nka 80 kuko ngiye ndabizi iyo ugerageje wenda ko twakuvugana nabi cyangwa se twajya kuba twaserera cyangwa se iki n'iki umbwira ko nta hantu nzanye ndakubwira turakoze Allah wenyine ni wobizi. Rero cyo nikire ku muziki ngiyewe ni ikintu numva ngiye kuri ngiye cyanyonyije ngiye cyamaye ubuzima numvaga nk'indirimbo wenda za Tough Gang nkumva nk'indirimbo za Medi or the Ben mani zikansubiza muri mudu z'ubuzima nyine handi nangiye kumva ko ibintu binchanze cyangwa se bindenze nkumva ko nanone ngo nsubiye muri mudu kandi ejo arahanje kumva ko wongeye kugarura ubundi buyanje. Urumva tukiri kuri iyo ngingo urumva babiteguye abari kureba interview babiteguye kumva ese umuziki ubamo umufungo twirukanyira ko kubiri seriye nagira ngo uvuge ijambo rimwe ku rubyiruko nurangiza mu ndirimbo zawe zose ukunda udutemo verses. Okay, rubyiruko nawe musore ewana ukunda umuziki cyangwa se wumva ko nyine uzakurura nyine ngo gukora umuziki ari amafaranga mu nshini barakubeshya wo manzi ubwawe muri weho wumve ko ari ikintu ukunze none wumva ko ari ikintu ukunze none ngiye muri ngewe impano yanjye nayumvishe mfite mw'imyaka ndabyibuka 8 yibona narapaga ba green person nabyuka niwe mwanditsi nafanaga byadanje ariko nkatazi green person green pi ya ni murumuna wa Deben ya none ngongera nkakunda umuntu bita J Paul buriya oromodo wanje buriya umuziki nyine ni ikintu kikubamo ku buryo umuziki hari akantu uvuze ndagira bakumve neza umuziki ntabwo uwubamo ahubwo kubamo ngiye wumbamo ushobora kumbwira ati ngiye ngo reba uramuginga ngo si imiziki zamugeza kuki gisi imiziki ngo ngari kubura kubaka monchen muri ino si buri wese afite urugendo yaje ku isi ariko ngiye ninkubwiswe nk'ati buriya ngiye umuziki ngiye kuba nakubaka amazu cyangwa se nka gutya wambaraho na kambara drip ibi ni nyongera ngiye naje gutanga ubutumwa munabyumve ngiye ahantu hose uzajya umbona uzavuga ati wa muraperi uvugira bari hasi n'abari hejuru mbibutsa yuko gupfa ari nk'isegonda iby'isi bitagadushutse ya urisigo warakora koze. Okay, message ku banyarwanda muri rusange ya message ikintu kirenzeho message natanga ngiye kuri ngewe ndavuga ati wewe niba ukunda umuziki ukora utitaye abaguca intege cyangwa se ukore nyine we mu by'amaraso yawe niyo baguca intege ariko wumve ko uri haso buriya munyakazi niwe patira urugero niwe baca intege iyo sura nani zakugeza ariko man ngiye reka babwira ati never give up never go down I will keep up to ariko none ikintu ngiye kinshimisha ni umwana we wacu ari mu Kanombe mu Kajagari nimvuga ati iwacu ni mu Kajagari nuko ariho narerewe niho namenye ubwenge ariko nujya kumenya neza ni irwamagana umugino ni mu mugino wundi nago waba irwamagana uri Kadage impamvu y'inzobe kandi ubundi nta muhungu w'inzobe kabisa nibyo none bavuze ati
ngo Bruce Melody sura uzi ngiye mvanye wa nk'inuzi yuhayahuza ndi baby face wallahi ndi baby face ni wa murapero utajya mu biyobyabwenge ni wa murapero utajya unywa inzoga winywera icyayi akarenzaho umuneke gifata unagisoma unabereke urugero ko gukora umuziki ari inzoga cyangwa itabi baribeshye icyayi wakimuga gukora umuziki none njyewe icyayi gakorerwa hehe icyayi nuko nashatse namusinigeze nambara ariko gikorerwa aho bita muri wenti Catalonia distra Los Angeles inwa ya Nyamirambo none se muri Nyamirambo hari ahantu njya numva kuko urumva n'ubundi ni naho turi size ego ntaho ariko ntabwo mpazi neza hano bajya bita muri Indian chili ni ukorera ni he Indian chili dusa nkaho duturanye nyine ubwo iyo uhageze hahita yivuga hari pasa zitandukanye n'izanyu abantu ugiye kureba nyine so navuga ngo iki ni ahantu nyine Indian abasa neza nko kuzimu reka dusubire muri kariyeri y'umuziki urakoze cyane ndagira ngo noneho mbwira hano mu Rwanda nuhe muhanzi ugukoma ukumva ko aririmba wowe mugiye muri bato utabasha no kuba mujya munsi y'ibirenge icya kabiri uhita umbwira ngo nuhe muhanzi ufata nka rumodo usibye abo bajipore bamaze kwitahira bitabye Imana ukiriho ubu ngubu nuwe muhanzi mbega ureba ukumva arakumotivate inzu kunza umuziki kurushaho natwe tujya kure umurara bita Bruce the First nubwo wanshinege ariko naribe Bruce the First yanshinege ati hip hop weho basi hogoza ati naga ari by'abana kurapa naga ari by'abana narashoye yarakubeshye abaraperi badufata ukundi ariko ndayinzira zira ko barwanya urugamba nk'ugiye kureba Bruce the First ni umupeti ubayeho neza kandi wavukiye mu bicira atigeze ajya mu biyobyabwenge n'ugiye kureba Kenike Shati ni umupeti wo mu biryo nureba Ish Kevin ni umuraro ugeze ahantu hashimishije mana baraperi nyine badufataga mbere ngo banywanga amatabi nga baraperi ngo binywera amayoga nabwo ubwango bakibagirwa kwiyambika cyase ngo no kwitaho ku buryo ngo umuhura ukabasha kuba ngo nafite wamusaba ariko monchene manzure ndacyari underground ariko nanone ndashaje urumva warumaze kutubwira Bruce the First ni ufatiraho urumodo wanjye noneho niwe muhanzi wumva ko yagukoma hari indirimbo imwe ubundi Bruce the First ahantu hose aribanza akanikurikiza njyewe undeka ibyo bya Kemozera nyine ni muri Jandel ndamukunda ariko nyine ngiye kureba nyine ndi umuntu dufite amaraso kimwe cyase twigeze guhurira muri competition cyase twigeze guhurira ahantu nyine mana kanga mpita ikiboro nyine nkavuga ati no murara mana anyeretse different nkubari kigomegeze gukora bita ngo self of mind iyo ngo miyo ngize ahantu hose nyine nkabona abantu bashaka kunca intege umitavuga ngo Bruce the First waranyandikiye barabivuga ngo you never wanna do it ngo nta nubwo twanagerageza n'ababasha kudukomeza tugitandukana baca batumwaza step niruka 5 niwe mfite neba wowe wibuka ibuye rimwe ryakomeje imfuruka aho bigeze nimamo n'impinduka ubu gutsinda nabigize ibikino nge na arambazi neza ko bizavamo nanani yakwemera ko mibwa mu gihe nabicerere BFS uraburize gatati ye babowe amaso yabo hora hanze aho tugarukira imana ireme igahoro tiremera amayira cha care of all mind iyo ndirimbo ko numva wagira ngo niya uburyo uri kwifiringa n'amani yaranyandikiye nyine niyo mpamvu nyine ni ingoma nyinshi Bruce the First mukundira akavuga ati nyine ngiye kwandikira ni umwana mu bicere akazi gufata ikaramu akandikira ba bantu bo mu mihari nyine ba bantu batikizere ba bantu bumva ko kunywa itabi nyine ko ari byo bibashoboza mani ko bakwiriye kumva indirimbo kandi kabibera ikinini kandi Bruce the First ndabizi ngenza witonde noneho ukimara kutubwira ko ariyo muhanzi utabasha wenda kuba wakikurikiza urareba revo yawe uriho niye zose urazizi urazireba ndazireba nukuvuga ngo ni iki we wakora cyangwa se wumva ko abantu bagukorera kugira ngo byibuze ujye kuri revo imwe nawe cyangwa unamurengeho ikintu ngiye nayivuga buriya ntabwo iyo utaramenya cyangwa se ngo usobanukirwe ikintu buriya Bruce Melody navuze ati Bruce Melody ndamukunda buriya niwe wavuze ati ngakora indirimbo mbi ngo ngakora indirimbo z'ibishegu ngakora indirimbo nyine ngo ariko nyuma akagaruka akaza kakamwa ngo uziko ya ndirimbo ari nziza wana
ngizi kandi nyine bumva nyuma bumva ikirenzeho nka gutya ntago wanyumva kuko urambona nyine nakibona nagura ntago ni kuri counter hariho miliyoni basi nk'eshanu nyine ntago ndi gushora nyine birenze ariko nimara gutangira no gushora bya nyabyo ndabizi muri iyi minsi hari umuhanzi ngiye naguha akabafatanya mwembi we na Romodo wawe bamwita Olivier Boy aramuzi Olivier Boy ntago yakora ari indirimbo ye wabuzi njya mubona gutyo nyine tu umubona ute ni umwicanyi nyine tu ni umwicanyi ariko nyine nadacika intege iriya ndirimbo irimo neza bayita ngo I'm sorry irimo neza okay biterwa nyine tu ariko nyine buriya abanyarwanda bakunda nimbivuga simurakare tu ngereka mbivugisha ukuri bakundaho cyangwa se abantu ko tumeze dukunda aho biri ariko iyo ndirimbo iyo yumvishe mana ari no yumva akavuga ati ngiye ino ndirimbo ndikumva kandi nziza ariko akaburana no kuba yakudefanda akavuga ati wenda kamume subscribers no kubantu bandi basi kuri WhatsApp bankurikirana nka batatu reka mbamuhe basi wenda baje kumureba basi uwo muntu ngewe ndamushimira wa wundi uza akavuga ati ngo ufite impano akagwa ni bikarangira aho ngaho nyine tu baravuga ngo bake beza nyine tubizi bake beza baturwanirira ishyaka ni ukuvuga ngo turi kugana ku musozo rero ndagira ngo mbanze ngushimire mbere na mbere kubwo witanze ukabona umwanya wawe ukareka uturimo ukemera ukaza kuganira na Rwam TV ndetse n'umunyamakuru wayo mbanje kugushimira ikindi ndagira ngo ufate umwanya n'indirimbo ebyiri ukunda uzitura abanyarwanda muri rusange uyu munsi ubu muri aka kanya mikrofone ni yawe wakira you are pull up urabona ko umunyamakuru abanyise nyine to mbangiye kubatama icyo bita vibe icyo ngusabye genda kuri YouTube kandi subscribers nicyo kintu cya mbere ngiye nkwisabiye nurangiza gukana subscribers uje no muri comment uvuga ati se KG ko kino nyenyeri ni y'u Rwanda ndabizaho navuye ndahazi kandi me hard working never give up ne kubatama icyo bita vasi nyazo baravuga ngo nago nzi guhogoza ngo ndi umuraperi ndabakubitira icyo bita indirimbo ebyiri kurapa ndetse n'indirimbo nshyashya yo guhogoza let's go turatangira kuri ese ninde ese ninde wanyise sibitsagasa kamarira narise kaza yamanagura atari nyagasani gusa maraneri ikiganza cyanjye vuga ati niwe hurema imfubyi abatagira ijambo ubuzima buraducangwa mwanwa nijoro duhora dushaka icyo dutukira ubuzima tizera ko kuri iyi si buri wese apagirwa hangayitse suka babyishimiye no tizera ko niwe ufite akakufurirwa n'ubupa tizera ko hari ikintu cy'ubura mu buzima ugakubitirisa hirya no hino ukaburirwa tutijyanye dufatanyije urugendo wikumva kibaza ni ari nk'ibirenze mvaka imbere y'Imana ari nk'agatonyanga mu nyanja ese nite koko ese nite wanyise sibitsagasa kamarira narise kaza yamanagura atari nyagasani gusa maraneri ikiganza cyanjye vuga ati niwe hurema imfubyi abatagira ijambo ndabyibuka muri story yanjye nta cyizere mfite cy'ejo hazaza mayinti yari iri hasi ndabyibuka ko twanyuraga hose bavuga ati ibi ni ibiki binyuzeho ati niba abahungu b'inzara sinakubaka icyizere cyangwa se nkubwire ko ari njyewe bushobozi wa byose icyo nkubwiye shyiramo imbaraga ukore ibikuvuna nibyo ubwawe buzaguha agashahara gatubutse shyiramo imbaraga n'ukuri nyagasani arakureba ese ninde koko jya kuri YouTube we iyo ndirimbo urayisanga bayita ese ninde let's go dutarame wa muraperi uzava Kenya ariko akaza afite ubutumwa buremereye nk'ubwa Paulo let's go twagiye mu gogoza noneho byanyabyo yeje uyu mwari umutima wanjye naho se ndota kazaza mu buzima bwanjye
burya nkamwakira uko ari nawe akankundura uko ari atagendeye ku byangwe atagendeye kuri dola afite umutima utandukanye n'ababana ba kejeri afite umutima wihariye afite umutima wihariye ese uzaze uzasanga nkurindiriye wasanga ari wowe uzaze uzasanga nkutegereje mwari nasengeye nahoze ndota ubuzima bwanjye bwose suku kuryarya my love urabarenze aba bari bakejeri iyo ndi kukureba mba mbona wihariye sineze kuguteza aba people inshingano zanjye no kukujyana nkakwereka mami na dadi bakabiha umugisha icyo nsanganye tukagisangira forever nkahora ari wowe nishimira basi wumve ko ari wowe narategereje my love wasanga ari wowe vayo waze twibanire let's go. urakoze cyane musaza papula mwanya kugira ngo ngushimire cyane. Okay, yari umusore wanyu rero wa stand wa keji muramwumva ni impano yigendera gusa urumva mu baraperi ajyayo muri R&B ajyayo muri Afrobeat ajyayo no muri Afropop asigaje muri Afrosoul Afrosoul rwose abantu bakajya bumva ya muziki irimo very emotion wa stand wa keji. Okay, ndagira ngo nkangurira abanyarwanda bose kugukurikirana ndetse mba nanabakangurira kugira ngo basubscribing Ram TV kugira ngo bajye barushaho kureba ibyamamare ndetse n'amakuru agiye atandukanye muri rusange. Nge ndi Ntako cyangwa se abantu benshi bajya bakunda kunyita Kim Hassan gusa ndi Ntako ku bufatanye na Ram TV. Akaba ari nayo muterankunga w'iki kiganiro kugira ngo kibashe kubageraho niyo yamennyemo ibiciri. Ndagira ngo mbibutse ko kandi muri Ram TV dufitemo amafoto meza cyane ushaka ifoto nziza cyane by'umwihariko ushingiye kuri video uri kubona imbere yawe ako itigukangurira ko hari n'amafoto meza cyane. Ubaye ukeneye kuzamura impano ye mu buryo bwari bwo bwose Ram TV yiteguye kukwakira. Ikindi ukeneye kwamamaza ibikorwa byawe gana Ram TV turi hano i Nyamirambo hafi na 40 kuri Nia Pharmacy Fadhili. Ukeneye ubundi busobanuro hamagara nimero iraho hasi muri ekara yawe ya telefone cyangwa se ya televiziyo ni 0788 42 iyo niyo nimero ya CEO mukuru w'ikigo akaba ari nawe nyiri ikigo unatera inkunga abahanzi cyangwa se abandi ba talented bose bakeneye kugira ngo babe ba developinga muri iyi industry z'inyarwanda.